Ok, mo fi kàddu. Mbere ntaragira icyo mvuga, naye pole. Ubundi kandi ndabanza na perezida abantu twazanye, izi niko bari kuri bari kumwe. Ngeze rugufi cyane, ntabwo ringana rya. Zamurege mushyire. Okay. Abari kureba kujya hino kugira ngo twumvikane. Nkeneye kubanza kuba perezida abantu twazanye kugira ngo mubamenye, sibyo byiza? Igihe twari tuririye, muzi ko nagiye nyine nari ndwaye, nagiye ku bitaro, ariko kugira ngo nzamuke hari abantu twazanye baje badufasha kugira ngo baduherekeze tugere hano, nubwo hari n'abandi bana banyu twazanye benshi, ariko hari abantu bakeneye kuduherekeza kugira ngo batugeze hano, nibo nshaka kugira ngo mbaperezante. Kandi ubundi kandi iriya nzira yari igoye cyane, ku buryo twatakaje n'abantu mu nzira, abandi barakomereka. Ni ukuvuga ko iyo nzira ntabwo yari yoroshye, yari igoye cyane. Nyakubahwa Perezida, viongozi twari turi kugira ngo mubamenye, mumenye amazina yabo n'izo bakora, kugira ngo tukomeze ikiganiro mwamaze kubamenya. Turi kumwe na Colonel Gakufe Japhet, komande wa batayo yaje imperekeje kugira ngo ngeze hano muri état major. Aba ni inshuti zacu, twarakoranye kuva kera, kandi ubundi kandi muri aka kazi nyine biba ngombwa yuko amperekeza. Batayo yari yarakamanyura, niyo twazamukanye kugira ngo imperekeze mu nzira. Mwamubonye? Yitwa Colonel Gakufe Japhet. Muzi ko twari tugize iminsi twohereza abantu ku masomo, bagera ku gihe cyo kugaruka inzira zikabura, bikaba ngombwa ko bamwe bagumaho kubera inzira zari mbi cyane. Hano turi kumwe na Lieutenant Colonel Singaye, muramuzi? Muramuzi? Yitwa Singaye, nawe twarazanye nawe, niwe waje ushoreye abana bacu baje batabaye bavuye muri za Kenya, Uganda, hehe, abaje kuja igisirikare, uyu niwe waje ubayoboye. Muramuzi? Yitwa Singaye, ngira ngo muramuzi cyane. Okay. Turi kumwe na Majoro Kamanzi, uyu ni twahisi w'uyu nguyu Colonel Gakufe. Twahisi muramuzi? Niwe wungirije, ko mutamukubitira amashyi? Abantu baza kubatabara mukakubita amashyi mutabishaka. Uyu nguyu yitwa Majoro Kamanzi, Majoro Kamanzi Mathieu, bose twarakoranye, aba ni inshuti zanjye twabanye mu CNDPK. Okay. Ndi kumwe n'undi musore nawe atabaye uva muri Amerika. Uyu bamwita Rugabo, ngira ngo muramuzi bamwe. Muramuzi? Yes. Ntabwo nari mbizi ko mumuzi. Yitwa Rugabo, avuye muri Amerika, nawe yaje atabaye kumwe n'abandi bose baza gutabara, baje gutabara abagikwerere n'abandi n'abandi. Mwamubonye? Uno munsi turaganira amagambo makeya cyane. Murabizi yuko ikirere tugize, ikirere tugomba gutwara umwanya muremure, tugomba kuganira amagambo make cyane. Natangije mbaheza pole kandi mbahaye pole kandi tukumvikana. Nyuma yanje twatakaje abasirikare benshi, abaofisiye benshi nagiye nzumva, ariko kuri abo bose badusize kuva nagenda kugeza n'uno munsi, kugeza igihe dutakaza na kiongozi, ni ukuvuga ngo mbahaye pole cyane kandi mukomere. Ni ukuvuga ko intwari niko zazimera, intwari nyinshi zagiye zitangiza urugamba ariko tizibirangiza. Ni ukuvuga ko izo ngizo zibaca intege cyane cyane, ni ukugira ngo tubahumurize ko nubwo intwari yacu yadusize ariko twebwe turahari. Ni ukumva neza, twebwe turahari kandi murabizi cyane, ni mubizi cyane ko nyine duhari, kuko hari icyo baberetse kuko bagihari. Ni ukumvikana, ni ukuvuga ko umurage yadusigiye, amasomo yadusigiye yose turayafite ntawe yagiye. Ni ukuvuga ko uno munsi ibintu byose nta na kimwe kizokehana. Babwiye kuko intego yacu ni yindi n'imwe, twirwaneho kandi tugomba kwirwanaho kugeza tubonye amahoro. Uri kumva neza? Ntacyo dutinya ngo tubabayike ngo kubera ko kiongozi yadusize ngo wenda ngo akazi kazakoya. Ni ukuvuga ko tuzendereya gukora akazi kacu kandi dukorana n'abasaza hano, tuzoguma twumva amabwiriza yabo, impanuro baduheza kugira ngo tugeze ku musozo akazi twiyemeje gukora. Ni ukumva neza? Nkaba mbahaye mbahumuje cyane kugira ngo muhumure, nta kibazo na kimwe gihari gikomeye. Iyo ikibazo kije kigatambuka kiza kizana n'ibisubizo. Ni ukumva neza? Ni ukuvuga ngo uko niko nyine Imana yabibonye, kandi ntabwo twagenda impaka n'Imana. Urazi ko musenga Imana kandi murayizi, Imana nimba yarashatse ngo ariko bigenda ntabwo twabikoraho. Twebwe tugomba kubyumva kandi tukabyemera kuko ntacyo twapunguza. Ni ukuvuga ngo tubahaye pole, tubahaye pole cyane kandi mwihangane ku bibazo byose mwahuye nazo by'intambara. Ndabizi ko mwahuye n'intambara nyinshi, mwagiye mupfusha abana benshi, ari abasivile barapfuye, ari n'abasirikare barapfuye, ariko bose tubahaye pole kandi igihugu ntabwo kiza kiboneka amaraso amenetse. Ukumva neza? Amaraso agomba kumeneka, agomba kuba abitanga kugira ngo igihugu kiboneke. Kandi na n'ubu turacyakomeje n'igihugu turakibonera nk'umutekano. Hari benshi batekereza ko twaba dushaka igihugu wenda ngo turusha igihugu ntacyo tugira. Oya, igihugu turagifite, ahubwo turi gushaka ubuyobozi. Ni ukumva neza? Twavukiye hano, ntimukaze mwitiranya ibintu ngo Imana yaduhaye igihugu. Oya, yakiduhaye kera, ntabwo ari none. Yadusezeranyije wenda ubuyobozi nibwo yadusezeranyije, ariko ntabwo ari igihugu twaba dushaka. Undi uzumva gutyo yagira ngo turi gushaka igihugu ntacyo twari dufite. Aha ngaha ni iwacu, ni igihugu ni cyacu. N'aba bandi batwanga barababwiye ngo niba batwanga badashaka ko tubana, bagende badusigire ubutaka bwacu. Turi kumva neza? N'abantu bose bajya bose batwanga badashaka kutubona, utambuka ngo umunyarwanda, utambuka ngo urinde, batubwira nabi, bazatuvire mu gihugu kuko kino ni igihugu cyacu. Niba batadushaka bagende badusigire ubutaka kuko twotubana. Ntabwo twadushaka igihugu, turashaka ubuyobozi bwiza mu gihugu, nibwo dushaka. Turashaka natwe kutuyobora igihugu, tukabana mu butegetsi hamwe n'abandi n'amoko yose, kandi nta bwoko na bumwe dushaka kuko tubwirukana buve mu gihugu. Oya, turashaka ko tubana nabo, ariko tubane mu mahoro, tubane nabo twubahanye, bazi ko natwe turi abantu, nabo tumenye ko turi abantu. Apana kubana nabo badusuzugura, baba bashaka kutwereka ko twebwe turi abashitsi. Ntabwo turi abashitsi hano, kuko amateka y'iki gihugu turayazi, ntabwo turi abashitsi. Imipaka kuva bayikata twari aha ngaha, yadusanze hano. Kongo ya Kongo twari aha ngaha. Hariho n'abandi bafite imipaka yabo, ariko bavuga ururimi rumwe n'indi mipaka, ariko ntacyo babatwara. Iyo bakabihorera bakaba abakongomani, ariko twe tukaba abanyarwanda. Ni ukuvuga ngo ni isura yacu banga. Bazobana natwe, isura yacu bayange babana nayo. Muzi ukuntu bazabahadikika, murazumva, batwange tubana, kandi natwe nibatwanga natwe tuzobakunda. Urikumva neza? Niba batwanga natwe turabana, kandi nibadukunda natwe tuzobakunda. Ni ukuvuga ngo uko niko bimeze, tuzobana nabo mu mahoro no mu ngorane no mu bibi byose, tuzobana nabo. Iki gihugu ni icyacu, ntituzokivamo. Urikumva neza? Tuzogwana hadi kiongozi wacu yatubwiraga ngo tuzogwana kugeza ku mutonyi w'umwisho, siko yavugaga? N'ubu ngubu niko bizogenda, ntabwo tuzoreka kurwana cyangwa se tuzoreka gushaka amahoro, tuzoreka kuba muri iki gihugu ngo kubera ko batwanga. Oya, tuzokibana nabo, tubane nabo, niba nibatwanga bagende bagihunge, ariko twebwe tuzogihunga, tuzokibana. Uri kumva neza? Irindi jambo nashaka kubabwira nuko ndashimira kwanza bino viongozi baduherekeje, kubera kuko cyari ikibazo gikomeye cyane kugira ngo tugere hano. Bavuye iriya kazi batwa turwana turinda turenga ku ndondo. Uri kumva neza? Ariko urumva baratwitangiye kugira ngo baduherekeze batugeze hano, ugomba kubashimira. Nimwe amashyi. Kandi bapfushije abantu kubera twebwe kugira ngo batugeze hano, ni ukuvuga ko bakoze igitendo gikomeye cyane, kandi nanone tuzokomezanya nabo kugira ngo tugarure umutekano hano. Bikumvikana? Ikindi ndashaka kuvuga amagambo make kugira ngo twihute, kubera ko ndabona imvura yaguye, nta mwanya dufite, kandi n'ikirere nacyo kiba ari kizima. Mwumvishe dushyiraho itangazo, muri kurumva? Byabateye ubwoba? Byabateye ubwoba? Abagize ubwoba, aba ngaba bagize ubwoba. Okay, twashizeho itangazo, ni ukuvuga ngo icyo ngiye kubasobanurira ni iki. Iriya tangazo twarishizeho, navuze ririya tangazo bwari buce kiongozi wacu ari buri buke, muri kumva? Ariko nyine aratambuka. Ririya tangazo twarishizeho, ririya tangazo twashizeho nta kintu gikomeye gihari, twavuze ibyo duhoramo. Uri kumva neza? Duhora turwana na guverinoma yari iri hano, yahoraga ibarasa hano buri munsi. None kuvuga ko tugiye kurwana na guverinoma none ni ikibazo gikomeye. Twavuze ibyo twahoraga dukora. Uri kumva? Ni ukuvuga ngo uwaba warabyumvise nabi, uwaba waragize ubwoba, ubwoba bugenda ububike pembeni. Twavuze ahubwo icyo twahoraga dukora. Twavuze ko we uno munsi tugiye kwifatanya n'abandi bose AFC kurwanya guverinoma cyangwa se FARDC, ubutegetsi bubi bw'abicanyi, tudatinya kuvuga ubutegetsi bw'abicanyi. Uri kumva neza? Tubuza bubica ubutegetsi bw'abicanyi. Guhera uno munsi tugiye gutangira kubugwanya, niko twavuze. Ariko bari kumenyesha gusa, ariko ibitende ibyo byahoragaho. Buri munsi baraduteraga hano tukagwana, buri munsi twaragwana, ku ndondo bakagwana, hano tukagwana, bakaturasira abana. Numvise bageza igihe bica n'abana ba shefu, abana barabishe, abo bose ni guverinoma. Munanumva neza? Ni ukuvuga ngo kuvuga ko tugiye kwirwanya guhera none ntabwo twaciye igikuba, twavuze ibintu byari bihahora. Mwanumvise neza? Ko niko twavuze. Tukaba turi mu ihuriro twese rya AFC hamwe na M23 twariyunze, hariho n'abandi bagiye biyunga, si twe twenyine, kugira ngo dukureho buno butegetsi bw'abicanyi. Abanyago bari mushamure yo kwita amashi, ariko abakigiye kubise nk'amasha batinya, tuzoreba ko nibaje kukurasa ko bazotinya nawe. Iyo baje kukurasa ntibazabatinya, ariko ni kugira ubwoba bwo kubita amashi. Twavuze ko turi tayari kurwanya ubutegetsi bw'abicanyi, kandi ntitureka kuvuga ko ari ubwicanyi kuko turabizi. Ubwo rero iryo niyo tangazo twashizeho, kandi Impamvu yatumye tubikora ngomba kubasobanurira, kuko hano hari abagabo bakuru kandi bafite ubwenge b'inararibonye, bagomba kubisobanukirwa neza. Twebwe kuva muri 2023, 2023, 2023, 2020, twinjiye twese muri AFC iyobowe na Colonel Nanga, twese kugira ngo n'ihuriro ni alliance yacu twese. Impamvu twabikoze yindi ni iyi, ni ukugira ngo bagenzi bacu ba M23 bari bari kuza bagafata Goma, baratambuka bagera Bukavu, mwazumvise za Kamanyura. Ni ukuvuga ngo déjà bari binjiye mu butaka bwacu, sibyo? Muri Sud Kivu, si iwanyu aho. Ni ukuvuga ngo capitale ya nyayo Bukavu, kugira ngo muburemo umuyobozi n'umwe ntabwo ari byiza, mwanumvise? Kugira ngo muzoza muhagera mubwire namwe aho mushikira, mubone abayobozi banyu namwe babakira, nibabatera amabuye mubona batabara. Ni ukuvuga ngo iyo mpamvu niyo yatumye ko muri politike natwe tugomba kwinjiramo kugira ngo tubonemo n'umuyobozi. Kuri ubu nyine twasize dushizeho umuyobozi vice guverineri wacu ariho. Ni ukuvuga ko ubu ngubu nawe muri iryo huriro dufitemo umuntu, kandi hariho n'indi myanya nayo tuzogenda dushyiramo abandi. Dufiteyo uwitwa Juvenal, mwakubise amashyi mwese. Guverineri ndi muri gukubita amashyi, ndavuga biriya guverineri, vice guverineri witwa Juvenal Gasinzira wari utuye hariya Uvira, ngira ngo muramuzi, uwo niwe twashize aho ngaho nka vice guverineri. Hanyuma iyindi myanya izoza iboneka pole pole, ariko iyo niyo mpamvu cyane cyane nyamukuru yatumye tubikora vuba, kugira ngo tugire tujanye n'abandi umurongo. Mwanumvise? Ahasigaye izo nizo nashaka kubabwira. Ubundi mbahaye pole, kandi ndabizi ko mwagiye guhura n'ibibazo byinshi, mufite ibibazo by'inzara, twamenye ko inzara zarafunzwe zose, imyunyu ntayo, ariko biriya zose yavuze burugumesitiri ngira ngo tuzabibona ku mututu, ngira ngo kugira ngo twegere hariya nyine biri, kandi tuzabikora kugira nyine muzobone imyunyu. Kuba nta kindi gisigaye ni urusasu gusa, kugira ngo tubone iriya myunyu ni urusasu. Muri make turabizi ibibazo byanyu, turabizi byose, tuzoreba ukuntu tubikemura n'abayobozi. Abandangije mbashimiye, nobaheza kiongozi akabaramutsa nawe. Noneho tuduheze Colonel nawe twazanye kugira ngo baramutse nawe nyine, kugira nyine ngo nawe avuge, azotanga amakuru ko nawe yabonye bene wabo, yaganiriye nawe, kandi ni byiza cyane. Si byiza se? Minembwe oye! Habari yenu? Ndabishimiye cyane ukuntu mbabona. Ntabwo mvuga byinshi, ngira ngo umuyobozi yabivuze. Biravuga ngo twakoze umurimo ukomeye wo guhugurana nawe hano, nabinyomozaho gatoya kubera yuko ari inshingano, siko bimeze? Ni inshingano nk'umuyobozi kumuprotectinga akagera aha ngaha. Twebwe rero biri mu nshingano zacu, ntabwo ari ibintu byo kudushimira kuko ni inshingano twebwe dushinzwe. Ikindi ndashima uburyo nabasanze abantu b'inaha ngaha umurenge, guhera aho twahereye twinjira aho bene wacu twabasanze, yampaye icyizere cy'uko ibyo turi kurwanira tuzabigeraho. Iriya iwacu muri Nord biragoye kugira ngo ubone abantu bangana batya bahuje ikibazo, ubu muri ubu buryo mvuze ntabwo wabona n'uwo bagutuma ari umuti wacu, ariko ngeze inaha ngaha byarantunguye cyane. So ndabashimiye ko mwakomeje kubana n'izi ntwari z'umurenge, Ndabashimira ko mutataye bano basore mu misozi mugakomeza kubana nabo, ari abagore n'abana n'abasaza, mugakomeza kuba inyuma yabo, baba bari ku rugamba namwe mugasigara mu kubatekera impungure. Muri intwari cyane, mwiha amashyi. Turi kumwe rero kuko dusangiye ibibazo, dusangiye imyaka igera mu 8 murwanira aha ngaha. Ntabwo twari turi kumwe kubera intera ihari, ariko ibitekerezo n'umutima twari turi kumwe. Igihe n'iki rero kirageze kugira ngo twese duhurire hamwe. Abumva bateye ikibazo rero ngo mufitemo n'ababandi ngo niba ini iwacu tubita ibigarasha. Ubu rero igihe cyarageze ibintu bijya mu buryo. Ubu twakoze ceni yo kuva i Runyoni ikaza ikagera hano duhagaze. Ubu twavuye i Runyoni n'aya maguru tudateze imodoka, tugeze aha ngaha n'amaguru. Ba bantu rero badashimishijwe n'iryo huriro no kuba hari iriyezo yo guhuza iyi miryango yacu yaratatanye kubera impamvu zitaduturutse, abo ngabo bagende biyahure. Ababishyigikiye nabo ubwo batunga umukono, nta mpamvu yo gusubira inyuma, uko igihe ni iki ngiki kugira ngo ibibazo bikemuke. Ndabashimiye, murakoze cyane. Amashyi menshi y'abashami. Ngira ngo mwumvise ko ibibazo byabo n'ibyacu ni bimwe, ni nayo mpamvu twihuje kugira ngo tube umuntu umwe. Ahasigaye murakoze, kandi tuzakomeza kurwana kugira ngo muzobone amahoro, ntabwo tuzobatererana. Murakoze cyane.